Ndabasubije cyane, mbahe ikaze kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ndabashimira kandi nanone cyane abantu mubana nanjye, ni ukuri Imana ibahe umugisha. Mwe mwamaze gukanda subscribe, mwarakoze cyane kandi cyane, kandi nawe mushya kwica no ya Birakoreka ngo uhaye ikaze. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kumenya ko ugifite akantu kadasirimutse, ukiri inyuma mu mitekerereze, ugifite ikintu cy'ubujiji utarasobanuka. Muri makeya, ikintu cya mbere kikwereka ko udasobanutse ni ukwihagararaho. Burya mu buzima nuba uri umuntu wihagararaho uvuga ngo ibi byanjye ni byo by'ukuri, ukaba uri umuntu utsimbarara ku byawe, uzamenye ko ugifite ikibazo, uzamenye ko utarasirimuka mu mitekerereze. Kwihagararaho hamwe wanagira ikibazo ukabura, ukanga no kuba wabwira umuntu ngo agufashe, wenda kandi wari kugira icyo usigarana ku bufasha guhaye, uzamenye ko utarasirimuka. Ikindi kintu kikwereka ko utari umusirimu mu mitekerereze ni uko utemera ikosa. Burya mu buzima nta muntu udakosa, gukosa ni ibintu bisanzwe muri kamere muntu, ikiremwa muntu, byanze bikunze ikosa umuntu agendana naryo. Niba utemera ikosa rero, umuntu yakubwira ikosa ukaburana, ukihagararaho, ugashaka inzira zose zerekana ko utari mu makosa, kandi uzi neza ko uri mu makosa, uzamenye ko ugifite ikibazo cy'imitekerereze. Uracyafite akantu k'ubujiji. Kwemera ikosa burya ni intango yo kwikosora, kandi burya kutemera ikosa nabyo ni kimwe mu biranga ko umuntu ataba ari umunyabwenge. Ikindi kintu kiranga umuntu ugifite imitekerereze iri hasi ni ukudaca bugufi. Burya guca bugufi bituma wiga ibintu byinshi, bituma ubana n'abandi bantu benshi, bituma wunguka inshuti, bituma wunguka ibyo utari uzi mu buzima. Ariko iyo udaca bugufi icyo wari ugamije kukigeraho biragora. Kudaca bugufi rero ingaruka zabyo zituma uguma aha hantu wari uri, kuko iyo uca bugufi byanze bikunze ugira inyungu mu buzima. Ikindi kintu cyerekana ko imitekerereze yawe ikirimo agakosa, mbese itari iy'abanyabwenge, ni ukutiga. Mu buzima iyo ubwonko uburekeye ibintu usanzwe warabushyizemo, ntugire ibindi bintu wiga, ubwonko bugera aho bugakora gake nyine kuko ubukoresha gakeye. Ariko iyo wiga ugakoresha ubwonko, ubuzima bwawe bugenda neza. Ikindi kandi wunguka byinshi. Burya intango yo kwiga ni umusozo w'ubuswa, ariko burya intango y'ubuswa ni umusozo wo kwiga. Burya rero iyo utiga ntabwo umenya. Ikindi kintu kigaragaza ko ukiri mu mitekerereze yo hasi, udatekereza nk'abanyabwenge, ni ukutagira amatsiko. Burya mu buzima nimba hari ikintu gituma wunguka utuntu twinshi, ni amatsiko. Ukibaza, ugaca ku muhanda ukabona umuntu ari gukora akantu kavuga ngo agakora ate, kandi uburyo agakora ugakora ibishoboka byose nawe ukareba ugashyire mu bikorwa, pana kukareba gutya gusa ngo uvuge ngo ni kuriya bagikora ukumva birarangiye. Hoya, ibyo turebesha amaso ni byinshi, ariko turamutse tubikoze ntago bikunda nk'uko twabikundishije amaso. Ni ukuvuga ngo ikintu uri bubone gishoboka, gerageza ugikoreshe amaboko urebe ko koko ntigishoboka. Niba uhise ko umuntu akora amandazi nibyo urabona byoroshye, se wabikoze nawe ubona biroroshye? Ni ukugira amatsiko kandi ukanayashyira mu bikorwa, niho ubutekereza nk'umunyabwenge. Ariko igihe icyo ari cyo cyose utagira amatsiko, uzamenye ko ukiri umuswa mu mitekerereze. Ikindi kintu kigaragaza umuntu utari umunyabwenge ni ukutigira ku bandi. Burya ibyo waba ufite byose uko byaba bihagije, ntabwo ntekereza ko byaba biri ku kigero washyira ku munzani ngo uvuge ngo ni ijana ku ijana. Ntabwo bishoboka. Abandi byanze bikunze, wenda si ugukopera abandi cyangwa se ngo ukore ibyo abandi bakoze, ariko nibura ubigireho. Hari umuntu uba ugusumbye mu mikorere, ukamenya ngo akora ate, avuga ate, gutyo nyine ukamwigira. Iyo utigira ku bandi rero uba ugifite
ugifite ubuswa muri wowe kuko nta muntu wihagije kuko kugira ngo umuntu amenye ko ari umuhanga nuko amenya ko akeneye abandi nuko amenya ko nubwo hari ibyaza ariko akeneye n'ubumenyi bw'abandi ngo agongere kubwe ikindi kintu rero cyerekana yuko umuntu agifite ubuswa muri we n'ubujiji n'ukubeshya kubeshya abantu bajya batekereza yuko ari ibintu ubikora ari nko kwirengera ari ibintu ubikora kugira ngo wicire inzira kugira ngo se abantu batakubona nabi bahore bakubona mu ruhande rwiza kandi ntubizi neza yuko ni igiti uri gutera uri kugenda ubeshya uri kukivomerera uri kugenda gikura kigera kikabinganza marumbo ugasanga kubyikuramo biranze kubeshya rero iyo ukunda kubeshya kandi wanabigambiriye uzamenye ko gifite ubujiji umuntu ufite ubwenge bugeze ku kigero cy'ubwenge asezerera kubeshya kuko arabizi neza ko icyo adashoboye arakivuga ko atagishoboye ntabwo ari bubeshye ngo arimangatanye icyo ashoboye nabwo aracyerekana ikindi kintu cyerekana ko umuntu agifite ubuswa muri we ni ugukoresha umutima rimwe na rimwe niba ukoresha umutima wawe cyane umutwe ukawushyira ku ruhande uzamenye ko gifite ubujiji ni ukuvuga ngo umuntu murakundana araguhemukiye bwa mbere araje gusabye imbabazi nibyo uramubabarira ubwa kabiri nabwo bigenze gutyo iyo ukoreshwa n'umutima n'ubwa gatatu uramubabarira ukazaguma muri cya kintu cyo gusabwa imbabazi buri munsi niba rero ugikoresha umutima iki kintu gikosore umenye ko gifite uracyafite imitekerereze yo hasi cyane nibyo mu buzima tubayemo ntabwo wahore ukoresha umutwe gusa ariko hari igihe biba ngombwa ukawukoresha kuko utawukoresheje uhora mu makosa amwe uhora wigira ku makosa gusa ntukosora ngo ushyire ngo urebe n'ibindi byiza wigiraho ikindi kintu ni umuntu ugira igomwa niba ufite igomwa muri wowe mugenzi wawe ukaba ubabazwa n'uburyo yakoze agatera imbere ukaba ufite akantu k'igomwa muri wowe ngo iyaba biriya yakoze byari bisenyutse ngo iyaba yaraguweho n'ibibazo ngo iyaba byari bigenze gutya nshuti yanjye niba ugifite igomwa iki kintu gikosore umenye ko nta nubwo iki kintu si n'ubuswa gusa ahubwo harimo n'ubujiji n'ubugome buvanze ikindi kintu rero cyerekana ko ugifite ubuswa muri wowe ni ukwirengagiza inshingano zawe nshuti yanjye niba ufite akantu ko guhunga inshingano bakakuzanira fagitire y'amazi uti hereza kanaka haba hakenewe ikintu ku muvandimwe bati baza kanaka nawe ni umuvandimwe wacu uzamenye ko ari intango y'ubukene bwawe uzamenye ko ari intango yo kurimbura ubuzima bwawe kuko uko uri guhunga inshingano kandi wari uzi kwatsabona washobora kuzibamo umenye ko ari intandaro n'ubundi yo kutazashobora kwikemurira bya bindi kuko niba udafite ubushobozi bwo gukemura ikibazo cya mugenzi wawe hari ubundi buryo wagikemuramo kandi niba wari ufite uburyo bwo kugikemura ukabyihunza ntugikemure uzayishiduka nawe gukemura ibyawe ku giti cyawe bisigaye bikunanira ikindi kintu rero cyerekana ko umuntu agifite imitekerereze yo hasi ni ugushimangira ibyawe ni ukuvuga ngo ibyo nzi ndabizi ibyawe sinkeneye kubyumva ibyo nkora ndabizi sinkeneye kumva inama zawe ibyo mvuga ndabizi sinkeneye kumva amagambo ya nshuti yanjye niba ugitekerereza iki kintu nk'ubu buryo ukaba ukigitekerereza nk'iyi ngano ukumva ko ingano y'ibyo uzi bihagije uzamenye ko gifite ubuswa muri wowe gushimangira icyo uzi nibyo shimangira ibyawe kandi ubikunde ariko se nta kandi kantu wakongeraho uko ubizi se uburyo ubizi bikorwamo nibwo koko bw'ukuri cyangwa hari ikindi kintu wakiga ikindi kintu rero cyerekana ko umuntu agifite kujijinganya muri we umuntu agifite imitekerereze yo hasi ni ukugendera ku bandi ni ukuvuga ngo hari ukuba wakwigira ku bandi no kugendera ku bandi kwigira ku bandi ni ukugira ibyo ubungukaho mu byo bakora mu mico cyangwa no mu mikorere noneho rero kugendera ku bandi ni ukuvuga ngo mugenzi wanjye umwanzuro afashe ku kintu runaka nanjye niwo ngenderamo ni ukuvuga ngo ku byo kanaka yavuze ntacyo nongeraho ibaze ibyo nta ugifite imitekerereze yo hasi ni ukuvuga ngo kugira ngo utekereze nk'abanyabwenge ni uko nawe uzana igitekerezo kibe kibi kibe cyiza abacyumva nibo bari bukiyungurure
ahangaha ubutinya kuvuga ngo bataguseka cyangwa se bikagenda ukundi kuntu. Iki rero nacyo cyerekana ko imitekerereze yawe ikiri hasi. Ikindi kintu cyerekana ko ntagifite ubujiji muri we ni ukwiburira umwanya. Nibyo ufite akazi kenshi birumvikana, ariko nshuti yanjye ni wiburira umwanya. Iyo utiboneye umwanya ntugira igihe cyo kuvuga ngo ibi nabikoze nte, ibi se nibyo nagombaga gukora, ese ibyari biri kuri gahunda nabirangije. Iyo wiburira umwanya rero usanga ubaho mu kajagari, usanga ubaho ubuzima budafite intego. Ibi rero nibyo nabashije kwegeranya biranga umuntu ugifite imitekerereze yo hasi. Icyo nzicyo ni uko bimwe na bimwe usanga hari abantu benshi tugenda hari utuntu usanga umuntu agenda ahuriraho n'undi, ariko niba usanze bimwe muri ibi bifite ni ukuri ndakwinginze bikosore, kandi birashoboka cyane. Iyi ntego uvuga ngo sinzongera kwitwa umuntu ufite imitekerereze yo hasi, erega we ntabwo ushobora kubyimenyaho. Ariko byanze bikunze bino bintu ugiye ubikusanya urasanga niba ubifite birenze bine, umenye ko ikibazo ikibazo kirahari. Gerageza igikosore rero hakiri kare. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kanda subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Imana ibarinde.